Yatanze ubutumwa bw'abamutumye ntanigana ijambo. Ahorana umurava mu byo akora byose mu bana b'u Rwanda. Ahorana ubumwe bw'Abanyarwanda. Uburyo umugabo, Buryo umugabo usohoza ubutumwa bw'abamutumye ntanigana ijambo. Ahorana umurava mu byo akora byose mu bana b'u Rwanda. Ahorana ubumwe bw'Abanyarwanda. Uburyo umugabo tuzarwubaka, Tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda, turugire na paradizo isi yose we tuzarwubaka, tuzarwubaka, Tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda, turugire na paradizo isi yose we tuzarwubaka. Buryo umugabo usohoza ubutumwa bw'abamutumye ntanigana ijambo. Ahorana umurava mu byo akora byose mu bana b'u Rwanda. Ahorana ubumwe bw'Abanyarwanda. Yego. Murakoze muyobozi w'akagari, njye ntabwo ari ikibazo mfite ahubwo ni ugushimira. Ni iby'agaciro nk'uyu mudugudu wacu mu midugudu yose igize aka kagari kuba ko muba mwadutekerejeho mukadusura. Twabashimiraga rwose, tunabasaba ko muzamudusura kenshi gashoboka. Iyo twaje nk'uko nguko turi mu muganda tukabona murahageze, biradushimisha rwose, bikaduha imbaraga zo gukora cyane, tubona ko tutari twenyine. Murakoze. Nanjye ndashima rwose, ndagushimira nk'umuntu, Ni ukuri kw'Imana. nk'umuntu rwose ndashimira na Paul Kagame, perezida w'igihugu cyacu. Ndamushimira ampaye inka, yaduhaye gira inkunda nk'amata rwose. Intashyo ntabona uko mugeraho, uzayimumpere, Ni ukuri kw'Imana. uzayimumpere rwose. Ndashimira umubyeyi wacu rwose, ni ukuri yampaye inka, abana baranywa amata. Nubwo nabaga mu manegeka, yavuze ati bo mu manegeka tubazamure tubashyire hejuru, ariko agiye ku bwanjye kumubona mu maso no kumukora mu ntoki, akira ibiganza, ibi biganza byanjye, hanyuma namwe bizabagereho mwese, muzavuga uti dore ntashyo umukecuru. Ukuri kw'Imana. Ibi ni ibyishimo cyane. Yego yego mama. Murakoze. Mwabyumvise, mumuhe amashyi umubyeyi yavuze neza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, reka mbashimire Icyatwa TV. Icyatwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo.